bakunze urubuga rwacu bakunze urubuga Rwanda on Heart kuri inshuro twongeye kubashimira umurava n'ubushake mudasiba kutugaragariza mukunda inkuru zacu ibyanga by'imyandiko imigani miremire n'imigufi utasanga ahandi kuri inshuro tugiye kubagezaho icyanga cy'umwandiko inyamanza n'umuceri cyari biguruka byagize umugambi wo kubaka uruganda rukomeye rutonora umuceri nuko bikoranye inama idasanzwe ngo byige uburyo byazubaka urwo ruganda iyo nama yari iyobowe n'umusambi kuko ibiguruka byose byawizeraga cyane waranguruye ijwi ubisaba gutanga ibitekerezo mu kubaka uruganda rutonora umuceri inyamanza iravuga iti twabanza guhinga umuceri bityo tukabona kubaka uruganda ibiguruka byose biyikomera amashyi kuko itanze igitekerezo cyiza bigomba gukurikiza nyamara yabivuze ityo kugira ngo ijye iwirira kuko yawukundaga bihebuje umusambi washoje inama bibwira ko abashyize hamwe nta kibananira byiyemeza kuwuhinga bukeye ibiguruka bifite intege nke byaje byitwaje amasuka bihinga umurima w'umuceri hashize iminsi umuceri urera inyamanza itangira kujya yibeta ikajya kuwiba rimwe igikona inshuti magara y'inyamanza cyasanze iwiba igisaba kuyigirira ibanga cyaranze gikoma akaruru ibindi biguruka biraza byihuta ngo birebe ikibaye bihageze bisanga inyamanza yasaruye umuceri uwishyira mu mufuka byose birayigota inyamanza iramwara isaba imbabazi ivuga ko itazongera kwiba na gato byarayibabariye biyisaba kutazongera kwiba ukundi giraso yiturwa indi gira neza uzayisanga imbere bakunze urubuga rwacu bakunze urubuga Rwanda on Heart n'ahandi mwasanga iyi myandiko iyi migani izi nkuru zitangaje izi nkuru zigisha uretse ku rubuga rwacu Rwanda on Heart kanda subscribe share comment ubundi ukomeze wibonere imyandiko nk'iyi utasanga ahandretse ku rubuga Rwanda on Heart ruzamenya gusoma Rwanda uzafatika Rwanda ubwenge burarahurwa kandi subscribe kuri channel yacu Rwanda on Heart wisomere imyandiko yose mu bitabo byakunzwe igitabo cyo mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza igitabo cyo mu mwaka wa kane igitabo cyo mu mwaka wa gatanu ndetse n'igitabo cyo mu mwaka wa gatandatu ni ibitabo akenshi utasanga ahandi hose ndetse ni nini kandi ndetse n'imyandiko inogeye amaso kangura ubwonko bw'umwana wisomera iyi myandiko yakanyujijeho ndetse aho ireme ry'uburezi ryari rishingiye ni kuri channel Rwanda on Heart kanda subscribe ukande like ukande share